Hano ikintu cyitwa igare kabisa kirimo kiranyanyagira cyane. Abonye ko izo ari zimwe mu modoka kabisa ziba ziri imbere y'igare. Bamwe bati baje, baje, baje. Ngaba abanyamagare sasa, ngaba abanyamagare sasa, ngaba abanyamagare sasa. Harimo Abanyarwanda bagera muri batatu. Ngaba abanyamagare sasa, ngaba abanyamagare sasa. Eyeyeyeyeye, igare ririmo riragenda, ubona ko basize kabisa bagenzi babo. Dore n'indege hano hejuru ibigenda ireba kabisa ngo bimeze bite. Mwayibonye nayo cyangwa cyakoze cyo nakwambiye. Ahangaha ibintu ni salama. Dore ukuntu moto ziba zigenda papa. Dore moto papa, na kamera ntiyapfa kuyifata. Bariya batatu ni Abanyarwanda. Abajene ubona ko basize abandi. Oya, bariya ntabwo ari Abanyarwanda, harimo n'Abanyaeritereya babiri. Harimo Umunyarwanda umwe. Harimo Umunyarwanda umwe mu b'imbere. Ubona ko abandi kabisa hashize nk'umunota bataraza, wakibaza ngo bari hehe? Iyi rero ni ya minota baba bavuga baba bashyizemo. Aha, yego, buriya iriya y'imbere buriya wavuga ko Wasanga bashyizemo nk'iminota nk'ibiri. Ibiri se gusa? Ubu se hashize ingahe bo bagiye? Rero ni nyinshi, urabona bageze Sonatube abandi. Uri kubari nababonye hariya hejuru. Nibwo bakaze. Barimo barakata muri rond-point, ariko nabo barimo baragenda. Dore undi hano. Abonye undi mujene. Amuzungu neza. Cya ikigaragara cyo bari abajene babasize kabisa. Dore igare, dore igare, dore igare brother, dore igare, dore igare papa. Abajene barimo baragenda hariya, ya, ya. Hano icyitwa igare, ehe, dore peloton sasa. Wabonye peloton? Iyi yitwa peloton brother, iyi yitwa peloton brother. Dore sha ipe abazungu ndagaswa ukuntu bagenda. Sha abajene baba bagenda, buriya hari n'abandi basigaye inyuma. Dore sasa imodoka noneho ziba ziri kumwe n'icyitwa Tour z'amakipe agiye atandukanye hano, Abanya Eritrea, Abanya South Africa n'abandi bagiye batandukanye. Moto ahangaha ho noneho dore ukuntu ziba zakanaga. Ziba zitwaye abakameramani izi moto, wazibonye? Nazibonye. Zitwaye abakameramani kabisa. Abafana hariya ubona ko Cyane ikintu cyitwa igare yampaye nka modoka kamera ntiyanazifata. Modoka papa, kameramani hano rwose. Modoka, dore izi ni imodoka. MoMo hano MTN nayo iba yahasesekaye. Ikintu cyo kwibaza. Aba ni abawuheneye. Uyu nguyu igisekeje, uyu ntabwo ari we wa nyuma. Ahubwo ashobora no kuza gukora akabafata bariya. Birabagorana, urabona ko nabo ari ikipe kabisa itari ntoya. Aba ni abajene, dore abawunereye aba rwose. Aba ni abagome. Abanyarwanda. Babavugirije buje. Kandi igisekeje basa harimo n'Umunyarwanda arahiye. Akantu ko kurangarira inkumi se wari wakabonye ejo? Ejo nabonye umujene w'amagare bari kwiteretera umukobwa hariya muri ziriya nce kabisa. Nk'iki cyana rero cy'amabungu, uyu n'undi. Sha uyu we byamurangiriye, uyu byamurangiriye. Uwo muzungu uyu nguyu aba yaraje muri promenade. Ubundi iyo wasizwe na peloton buriya uba wagiye kuvuga ngo uzongera uze. Uyibonye ute se? Moto. Abaturage bo ni benshi kabisa. Imyiteguro, indege mu kirere, ku buryo protocol yacu hano mu Rwanda, cyane nko ku magare, tureba ukuntu bigenza. Kuva kera turi mu Hano ikintu cyitwa drone kiba cyagendaga kabisa. Wumvise bandi mwavuga ngo ni abanyuma, dore. By'umwihariko kuri iri rushanwa, wowe waribonye ute iby'uyu munsi? Ikintu njyewe nabonye, navuze ngo umufana w'u Rwanda. Iyi ni moto kabisa igenda ikubura hano ibintu. Hano bantu baba bavuga ngo byarangiye, ariko dore ngaba abandi banyamagare sasa, abandi bagera muri bane baba basigaye bari benshi, ariko aba ngaba kubera ko aribo dore umunyarwanda noneho yawuheye, oya, ntabwo bimenya ari we. Uyu haje ino van rero ya ambulance gutya, bigaragara ko abanyamagare bose baba bashizemo. Ya, hano abanyamagare bose baba bashizemo kabisa, uba wabibonye ukuntu hano gahunda ziba zimeze. Uyu ni umupolisi, aba arimo areba bimeze bite mu muhanda, agenda akeneza gake gake akamoto afite cyitwa permis hano. Yego, urabona ko yararindiriye umunyegare bari basigaye. Basigaye kabisa, abanyamagare bari basigaye. Urabona abanyarwanda bamubwira bati buda abazungu hano rwose igare ryabariye kabisa. Hano igare ryakoze icyitwa kubarya. Ndabona uriya bitagendeka so ushobora arakubita gutya ukabona rwose wapi. Hano tubibutsa ko umunsi w'ejo ari wo munsi wa nyuma amagare azaba hano yigaragaza cyane rwose. Ubwo rizasoreza? Bayasoza, izasoreza ku ireberora. Ntabwo urimo ariko noneho umenya bashyize urabona hano abaturage baba bahari ari benshi kabisa mu mihanda ahantu hose. Reba aha, aba ari abaturage baba bari ku mihanda baje gufana abahungu babo, nubwo babatenguha, ariko baravuga bati nta kundi bababonye. Aha ngaha rero dore noneho uyu noneho niwe wa finale, uyu niwe bavuze kabisa, wabonye aba ngaba. Uyu bamusize nk'iminota nk'10, uyu bamusize nk'iminota 10 kabisa, myiza myiza. Cyitwa igare hano akamaramaza kabisa, gare ariko wabonye ko riba rigenda saviyo. Igare ni hatari. Gare riba rigenda kabisa, urabona ko ikintu cyitwa gutegura u Rwanda rwo ruba ruri imbere cyane. Kinunguye ni indege. Indege. Nabizi ko haba harimo n'izi ndege dore abandi. Yampaye nka data, aba bose noneho turavuga ko ari abakangahe koko? Umuntu ahaje ntibafasha kubibona. Hano turi rero ni ku muhanda uva Rwandex werekeza Sonatube mu isantere. Ya kabiri. Ubwo mu magambo make, Sonatube na santere urumva ni hagati aho ngaho ni Sonatube. Ubwo irushanwa ryatangiriye hano ku Irebero, bamanuka baza hano za Kicukiro santere, bakomeza bagenda, ariko kuri ino nshuro bwo urabona ko ibintu rwose ari hatari sana. Keretse wenda abaye ari nk'iyanjye wenda. Umunsi Iri ni ucuruza hano. Iga abaturage, ariko ari nako bagenda banambuka porampora. Katujyane ibingibi kabisa.